Bakristo bavandimwe inshuti z'umusaraba, ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Ndabasuhuza kandi mbifuriza gukomeza kwikomereza muri Yesu, kubera ko muri iyi minsi ni iminsi ikomeye cyane. Atari muri Yesu honyine wikomereza, nta handi ushobora kwikomereza. Kuri isaha, ku bukire bw'umuntu, ku butunzi bw'umuntu, ku bushobozi bw'umuntu, nta na kimwe gishobora kuguhumuriza, kugukomeza uretse ijambo ry'Imana ryonyine. Ubwo rero hahirwa umuntu wikomeza kuri Yesu wenyine muri iki gihe, kandi uwo muntu kugira ngo ahirwe yikomereze kuri Yesu wenyine neza, nuko ari ikintu asanzwe yarimenyereje. Asanzwe yaramenyereye gukomezwa na Yesu na mbere yuko kino kigeragezo kiza. Ikindi kandi ndagira ngo nkubwire ko muri iki kintu turimo kimeze nk'ishungura kandi kitari n'icya mbere, kitari n'icya nyuma, ndagira ngo nkubwire ko hari abavandimwe bacu benshi bo basa n'abafite experience y'ibintu nk'ibi ngibi. Kubera ko ikigeragezo ntabwo ari n'ubundi burwayi bwa coronavirus gusa, si cyo cyonyine gisanzwe kiriho. Hari abantu bamenyereye ubupfubyi n'ubupfakazi, hari abantu bamenyereye uburwayi baba mu bitaro, baba mu rugo, hari abantu bamenyereye ubumuga, hari abantu bamenyereye ubushomeri, hari abantu bamenyereye kudahaga, kutarya, hari abantu bamenyereye ubuzima bwo mu nkambi, hari abantu bamenyereye ubuzima bubi busharira, ariko bamaze kugira experience. Kandi muri abo bantu abenshi muri bo bibera icyatumye babishobora akabamo ntibahemuke muri ibyo bintu byabo, ntibivovote, ntibanungunike, ntibagire umuntu bakiraho iteka ngo niwe wateje ibyo bibazo, ntibate imyikomo kuri guverinoma, ntibate imyikomo ku mvura itagwa, ntibate imyikomo ku babosi, ntibate imyikomo ku babiciye, ntibate imyikomo ku bamugaje, ntibate imyikomo kuri ko roje ngo nuko itabafasha, ntibate imyikomo ngo nuko haje ikoranabuhanga rikabimakazi, ntibate imyikomo bakama muri icyo kintu. Abo bantu ikintu cyafashije cyane ni ijambo ry'Imana. Kubw'ibyo biragaragara ko hari abantu benshi kuri isaha tayari kino kintu gisa naho atari igishyitsi, atari gishyashya kuri bo. Bamenyereye iki? Yesu yababereye urutare kuva na kera. Ndakwinginze kugira ngo muvandimwe muri iyi minsi ukomeze kubona Yesu nk'ubwigobeko bwawe, ukomeze wikomeze kuri Yesu honyine gusa. Bino bintu twabonye biza ntabwo tuzi igihe bizashirira, bishobora no gushira hakazi ibindi. Kino kintu kirakomeye cyane, ariko ndakubwira ngo ikintu cy'ingenzi ni uguhama kuri Yesu, kubera ko n'ubundi byo twishingikizagaho byose biragiye. Iyo ubona president hama mu rugo, ukabona minister hama mu rugo, inama zajyaga ziba zakomeye zikaba zitaba, jya umenya ko ari ikintu gikomeye. Ahangaha ni Imana igenda yerekana imbaraga zayo. Tujya tumenyera ko Imana yerekana imbaraga zayo ngo mu mahoro gusa, apana. Nahangaha yerekana imbaraga zayo. Adamu we yarabibonye igihe amaze gukorera icyaha, Imana amweretse izindi mbaraga zo kumwirukana mu busitani bwa Edeni. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Mbere uko tuganira, reka tubanye dusengesho rigufi dusenge. Mwami Imana, Databuja, wewe wahozeho, uriho kandi uzahora, turagushima kandi turaguhimbaza. Baba, turakomeje kugushima kubera ukuntu ukomeze kuba natwe muri iki gihe. Databuja, nubwo turi mu bikomeye, Baba, ntabwo twabyishoboza, dukomeze gusaba imbaraga zawe kugira ngo tutaza kwishyira hejuru, tugakora ibyo dushoboye. Mwami, tugomeze tuguhanga amaso, kubera ko n'ubundi basogokuruza Databuja bakomeze guhanga amaso bari mu Misiri babumba amatafari kandi bakubitwa. Basogokuruza bacu Databuja hari abagiye bitwara neza, no mu gihe abandi basengaga ibigirwamana bo batasenze ibigirwamana. Baba, no mu gihe cya Yezebeli hari abantu 7,000 banze gusenga, banze kunamira Bayali. Abo bantu Databuja bari mu kigeragezo, ariko bakomeje kugendana nawe Mwami. Hari abantu Databuja bakina Obadiya batigeze batinya inkota ya Yezebeli, ariko bakomeje Databuja kugendana nawe. Baba, mu bihuhusi ahangaha ndazi neza ko ariho ubonera uwawe ukubeshya n'utakubeshya. Baba, duha imbaraga, dusengeye abana bacu, dusengeye imfubyi n'abapfakazi, dusengeye n'abavandimwe bacu bari basa naho basanzwe baraguteye umugongo, ngo imbaraga zawe, urukundo rwawe rubashe kubagarura. Kubera ko no mu gihe cy'ibihuhusi hari abantu ujya wireherezaho, guhera kuri ba Mariya Magadalena, mu bihuhusi nk'ibyo guterwa amabuye, bashaka guterwa amabuye nibwo bagarutse. Baba, duha imbaraga Databuja. Ibyo tubisabye kandi tubyizeye mu izina ryawe ryera, amen. Izina ry'Imana yabwe icyubahiro. Bakristo bavandimwe, kuri isi yacu usanga Imana twisaba ibintu byinshi cyane.
usanga umutima we umuntu yifuza ikintu Imana yamukorera. Kimwe mu bintu dukunze gusaba Uhoraho Uwiteka Nyiringabo ndetse tunicishije bugufi, kimwe mu bintu tura twifuza abasenga Imana badasenga Imana, n'ubuzima bwiza, n'ubukire. N'ubukire, buri muntu wese akunda ubukire. Wakumva ko uzabwitwaramo neza, ariko buri muntu wese akunda ubukire. Kandi ubukire kuri isi iyo wabubonye mu nzira zemewe n'amategeko y'Imana, zemewe n'amategeko ya leta, aba ari umugisha ufite ukomeye cyane. Ni ikintu kiza cyane. Ariko ndagira nkubwire ko ubwo bukire iyo umaze kububona, cyangwa se abenshi babubonye, nibyo byabereye intandaro yo gutandukana n'Imana. Uyu munsi kuri isaha, iki cyorezo kimaze iminsi mike cyane, abakire n'abakene amaze guhemuka. Umubare munini cyane amaze guhemuka n'abakire nibo bamaze guhemuka. Abatware, abayobozi b'isi nibo bamaze guhemuka. Abakene bo abenshi bo bari basanaga n'abimenyereye, kandi muri abo bantu bashobora kuba bamaze iminsi muri ikigeragezo bitwara neza. Ikintu cyane kibafasha cyane ni ibyanditswe byera, kuko byabereye umurinzi. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Kubw'ibyo muvandimwe, ndakwinginze ubashe guhagarara neza muri iyi minsi, kubera ko iri nishungura si irya mbere, nta nubwo ari irya nyuma, ahubwo ni ikintu gikomeje. Birashoboka ino ndwara ikazavaho, ejo hakazaza ikindi. Hashobora kuza urubura, hashobora kuza ubukonje bukabije, hashobora kuza intambara y'isi yose, hashobora kuza ubushyuhe bukabije, hashobora kuza umuyaga, hashobora kuza inyanja, hashobora kuza imitingito y'isi, hashobora kuza kwa ibyanditswe byari bivuga ko mbere yuko Yesu aza hari ibintu bizaza, kandi ibyo bintu bizaza si ubukire, si iki, si amahoro, si iki, apana. Imbere aha nta byiza tuhategereje, ariko ku basomye ibyanditswe byera bafite ibyiza bategereje kumubona Kristo agarutse, kubera ko bazaba barushye imiruho yabo yose. Imfubyi, abapfakazi, abarwayi, abafungwa, abicije bugufi bose, babandi bari insuzugurwa kuri isi, ariko wagendanye n'Imana wese yarabaye nka Mariya Magadalena. Uwo nguwo Kristo amanuka n'abamarayika bera, azaca yishima. Lakini kugira ngo uzishime kuri uwo munsi agarutse, nuko hari icyo uzaba warakoze, hari icyo uzaba waragomwe. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyanditswe byera ukuntu bigiye kutwereka umuntu Imana yihereye ubukire, wabonye ubukire atibye, atabeshye, adakoze amanyanga. Ariko Kristo igihe yari aha ku isi bakihagararira amaso ku yandi, akamwihakana. Ni benshi, ariko tureba umugabo umwe gusa. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Uwo mugabo turamusanga mu ivanjiri y'umugabo bita Luka, igice cya 18 guhera ku murongo wa 18. Luka 18 guhera ku murongo wa 18. Umutwe w'amajambo uravuga ngo umutware ananirwa kwinjira mu bwami bw'Imana. Umutware, turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Umutware aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkore iki ngo mbone kuragwa ubugingo buhoraho? Yesu nawe aramusubiza ati, unyitira iki mwiza? Iki mwiza? Nta mwiza keretse umwe, ni Imana. Uzi amategeko ngo ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukabeshyera abandi, wubaha so na nyoko. Aramubwira ati, ayo yose narayitondeye mpereye mu buto bwanjye. Yesu abyumvise aramubwira ati, noneho ushigaje kimwe, ibyo ufite byose ubigurishe uhe abakene, nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru. Uhere ko uze unkurikire. Abyumvise agira agahinda kenshi, kuko yari umutunzi cyane, uwo mugwizatunga. Yesu amwitegereje aramubwira ati, erega biraruhije ko abatunzi binjira mu bwami bw'Imana. Ndetse icyoroheje nuko ingamiya yanyura mu izuru ry'urushinge, kuruta ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana. Mwakira ijambo ry'Imana. Izina ry'Imana ry'icyubahiro. Mu Kristo muvandimwe, ndagira nkubanze nkusobanurire kwanza
ubutunzi ni iki? Tugomba kujya twitondera insiguro y'amajambo. Iwacu muri Tanzania, iyo abanyamahanga bahaje, abanyarwanda cyangwa abakongomani cyangwa abarundi cyangwa abanyakenya, ukamubwira ngo umuntu n'umujinga, ararakara. Kubera ko abantu batazi igiswahili ntibazi mujinga icyo ari cyo. Mujinga ni ukuvuga umuntu, tuvuge nk'ubu ngewe ndi umuntu uzi gutwara ikamyo, ariko umuntu ambwiye ati jya gutwara indege, ndavuga ntabyo nzi. Maana yake ndi umujinga mu buryo gutwara indege. Akini kubera ko ntasobanukiwe ngira ngarankutse. Insiguro y'amajambo iyo umaze kuyimenya, no mu byanditswe byo umaze gusobanukirwa insiguro y'amajambo ari mu kasobanukirwa, biragufasha kwitondera amategeko y'Imana. Kutamenya insiguro y'amajambo ni kimwe mu bintu bituma utitondera amategeko y'Imana, ukikorera ibyo wishakiye, ukaba utazi amategeko y'imihango n'amategeko y'Imana aho bitandukaniye. Amategeko 10 n'amategeko y'Imana ukaba utazi kubitandukanya. Nicyo kibazo kiri. Hari ikintu bita ubukire. Ubukire si ukuvuga umuntu ufite inka nyinshi gusa. Tuvuze umukire wakumva umuntu ufite ibiduka n'ibikamyo bijya mu mahanga, Mombasa, Kigali, Nairobi, Lubumbashi, Zambia, Mozambique, Mwanza, wapi. Uwo niwe mukire tuzi. Umukire tubona president, tubona ministri w'intebe, tubona ba generali, tubona abantu bafite inka nyinshi, bafite imirima, bafite ibintu basagurira amasoko. Abo nibo bakire. Baba bose baduhaye akazi, tubona ko aribo bakire. Ariko nagira nkubwire ko umukire, bakubaje ngo umukire ninde, igisubizo kiroroshye cyane. Usubiza ngo ni umuntu unyurwa. Umuntu unyurwa nicyo afite. Ubwo niwe mukire wa mbere tubona, unyurwa. Umukire wa kabiri nugira gute, nunyotewe iby'ijuru. Tupasoma. Unyurwa nunyotewe iby'ijuru. Kuko niumva ubinyoteye koko uzabigira n'imbaraga zo kubyitondera. Abantu ko ari babiri. Uyu mugabo nubwo biri tubwira ko ari umukire, akaba n'umutware, ariko ukurikiranye ibye neza nkuko tugiye kubireba, yari umutindi. Kubera ko umutima we wari ugifite ibyo urarikiye bimubuza gukurikira Yesu. Yari umutindi, yari umuhanya. Ndetse yari wa wundi muri Tanzania twita ngo ni muvimba macho. Yani muvimba macho niyo muhanya. No kuvuga iyo tuvuze muvimba macho watu muri Tanzania tuba tuvuze umukene, noneho ubukene bukamuzanira izindi ngorane. Yani ubukene bukaza bikageraho ubyimba amatama, amaso akabyimba, umubiri ukazamwe amazi kubera ubukene. Amaraso yagushizemo nta vitamine mugira. Niba twita muvimba macho, n'umukene nyuma y'abandi. Ngira ngo mu Kinyarwanda babwita umuhanya yenda, ariko muri Tanzania twiga tumwita muvimba macho. Uyu mugabo nawe yari muvimba macho. Yari agifite ibyo akeneye. Iyo tuvuze umunyembaraga, ntabwo tuba tuvuze umuntu ufite imbaraga nk'iza Michael Tyson wa munyamerika ngira ngo wapfuye ejo bundi. Apana. Iyo tuvuze umunyambaraga tuba tuvuze iki? Umunyambaraga wemewe ni umunyamwete. Iyo ugira umwete, niyo buri agakecuru k'imyaka 80 ugira umwete mu byo ukora, uri umunyembaraga. Ntabwo umunyembaraga ari bya bigabo biterura amakamyo, bya bindi biterura kilo 300 bikageza hejuru. Apana. Umunyambaraga ni umunyamwete. Uyu mugabo yari umukene cyane. Aya majambo ajya kuyavuga, uno mugabo ajya kubaza kino kibazo, yari yumvise Kristo arimo gusobanura ivanjiri y'abazajya mu bwami, bazaraga ubwami bwa Yesu abari bo. Uyu mugabo yumva yitonze. Uyu mugwiza tunga ayumva yitonze. Uyu chef de zone, uyu ministry, uyu engineer, uyu muntu ufite inka nyinshi ayumva yitonze ateze ugutwi, nta na rimwe rimwisoba. Kandi si ari wenyine, hari abantu benshi cyane. Aho Yesu yabaga hose habaga hari abantu, aho yageraga baza kumwumviriza. Ndetse hari abagendaga inyuma batamuva inyuma. Umugabo aramwumviriza cyane, yumva afite agize inyota yuko nawe yazajyayo, ariko yumva ntasobanukiwe neza.
arabaza. Kimwe mu bintu biranga umuntu w'umunyabwenge si icyongereza n'igifaransa na karikire, ni ukubaza ibyo adasobanukiwe. Kimwe mu bintu biranga umupumbavu ni ukujya gukora ibintu adasobanukiwe kandi yagombaga kubaza, ni ukujya atazi. Uyu mugabo yari umunyabwenge. Ijambo yavuze ngo nkora iki risana rya ndi Salomo yigeze kubwira Imana ngo mpubwenge. Uyu mugabo nawe niko twamugereranya, kubera ko kumva siko gusobanukirwa. Yesu niwe wumva wenyine akanasobanukirwa. Twese abantu turumva ariko ari kidasobanukirwa, ntabwo dusobanukirwa kimwe. Kubaza rero ni ibintu twakwita ni jambo la busara, ni jambo la hekima. Kubaza kwe ntabwo abaje n'agasuzuguro, yabaje yitunza ati mwami databuja none nakora iki kugira ngo nzageyo. Kristo abona ko abaje ikibazo kiza cyane cy'ingenzi. Umuntu ubaza Kristo aramukunda. Ni nka cyagiye Musa ari mu butayu, Imana ikamubonekera mu giti cyakumuriro akamubwira ngo ndagutumye ngo ugende kwa Farawo umubwire ari ku bwoko bwanjye. Musa yafunguye akanwa ke arabaza. Kubaza kwa Musa si ukwirengagiza, kubaza kwa Musa si agasuzuguro. Musa yabaje ibibazo byinshi cyane bitandukanye. Nzagenda mvuga kurinde, sinzi kuvuga, bazanyemezwa n'iki. Hari Imana yabonye ko Musa afite ubwenge. Musa yakoze ikintu kiza. Niyo mpamvu Musa ibigeragezo byose yahuye nabyo bakiri mu Misiri byose yarabitsinze. Kwa sababu gani? Yarabajije. Niyo mpamvu Musa hari n'igihe ari mu Misiri batarambuka, hari ikintu cyabaga akajya kubaza ngo nkora iki, Imana ikongera ikamuha. Bigira byiza cyane umuntu kubaza. Muri Bibiliya harimo amajambo menshi tudasobanukiwe. Imana yaduha umugisha kubera ko dufite abavuga butumwa benshi bize theology bazi gusobanukiwe, tujye tubabaza. Aho kujya mu tugume kwibaza, usange igisubizo urakibona umutima wawe, igisubizo urakibona hanze ya Bibiliya kitari cyo. Amarangamutima azaguha igisubizo kitari cyo. Baza ababishinzwe, nkuko kaporari abaza koroneri uko yitwara mu gihe arinze umutekano. Mubazi, baza mpwemu wera. Uyu mugabo arabaza. Kristo aramubwira ati baje ikibazo kiza cyane. Kristo aramubwira ati witondera amategeko. Umugabo ati ati ndayitondera. Kandi ko uyu mugabo wera yitonderaga. Ubwo niko yibazaga. Uyu mugabo yana gatiba akabona tica akabona samba akabona taraguza. Akabona bibaho isabato. Ariko hari ibindi yarataratunganya. Ati ntabwo urica. Ati mwami, ati uzitonda uzabaze. Ati n'ibisambo biteye iwanjye nta cumu mfata, nta muheto mfata. Nkoresha ubushoboka byose, mfite ukuntu mbirukana, navuze induru bigahunga bikagenda. Ariko ari gihe mbitanga kubibona, ariko simfata intwaro ngo bena mukubita n'ibembe n'umutwe. Kandi amategeko y'isi yanyemera kumurasa n'umuheto kumutera icumu igihe amenye urugi rwanjye. Ariko kubera ko nashaka kwica sindica. Kristo aramureba asanga ko ntarica. Ati nta gusuzugura. Ati ababyeyi bawe. Ati mwami data uvuga undeba ahangaha. Iyo wacu bantumaga kuvoma, nkajya ku mugezi nkavoma, nasangaga abandi bana bakina umupira bishimisha, ariko ngiye nkavoma amazi nkazana nyumbani nkagera mu rugo hakiri kare inkono itarashirira. Ati kandi ubwo ndeba ahangaha najyaga ndagira inka, abantu makuragira inka nkajya kuziragira ahantu hari ubwatsi bwiza mu mabanga. Ati kandi nagera ku ruzi nkazibuza kugera amazi kubera ko habaga hari ingona. Atareka abashumba bagenzi, ntabwo nabaye nk'abashumba bagenzi bagenda kuragira inka zikasa amati. Naragiye imyaka 8 ntizigeze zonera rubanda. Nta muntu waje kuza kwihanija papa ngo inka ze zamwoneye. Ni niyo mpamvu papa yamaye 8 urushu abandi. Ati nturasambana, undato zitonda uzabaze. Ati ngenda afite umugore. Atariko umugore yageze iwanjye mu nzu yasanze ndi imanzi. Kristo aramureba asanga nibyo koko uyu mugabo nigeze asambana, nigeze ashurashura. Umugore yamenye bwa mbere n'uwo yakoye. Kristo aramureba ati ubazi isabato.
ati mera kuwa mbere w'isabato ati ku isabato nimugoroba isabato irangiye ati nibwo ntangira gutegura isabato ikurikiyeho ati kuwa nyuma nimugoroba ati nditonda ati bigeze nimugoroba izuba rirenze ati nisogisi sinarifura telefone ndazimya televiziyo ntaho tureba abakozi banjye mu rugo bose mba nagura inkweto n'imyenda kandi mbagurira ibisuguti nkaba n'ifanta nkatangira kubabwira ijambo ry'Imana mu gitondo mbapakiza ku mafarasi yanjye twese tukajya ku rusengero nta farasi bagendaga ahubwo nankojeje kuko ni farasi kugutwara kujya ku ntuzo wihekeje imizigo ati mu gitondo abana banjye bose mbarajyana ku rusengero n'abakozi banjye bose timba naraguriye n'imyenda isa amabazi ibintu byinshi cyane. Kristo ati ni sawa kabisa ati ndabona utambeshye ibyo uvuze niko byagenze atari kushigaje ikintu kimwe undi ati mbwira ndagikora akivugana akantu gasa n'ibyishimo ariko atazi icyishimo icyo agiye kumubwira. Aramubwira ati wowe ugenda ugurishe ibyawe byose utunze maze uzunkurikire nkurikire nibwo uzabona ubwami nibwo uzaraba ubwami bw'ijuru. Wa mugabo wari amaze kumva ibyiza by'ubwami bw'ijuru atekereje amaduka ye ari mu burasirazuba, atekereje amakamyo ye ari za Mombasa, atekereze amakamyo ye akodeshwa n'amasosiyete y'Abahinde, atekereje inka ze zimwe ziba mu Buganda, izindi ziba mu Rwanda, izindi ziba muri Kongo, izindi ziba muri Tanzania, atekereje amahegitari y'intoki afite, atekereje ukuntu ari minisitiri, atekereje ukuntu ari perezida, atekereje ukuntu ari injeniyeri ari wubaka imihanda yose no kuyipima yo mu migi, atekereje ukuntu ibyo afite byose yabiyuhiye. Kino kintu kimubera nk'ishoti, yani ipigo, yani ikintu cyamukubise mu mutima. Hari igihe muvandimwe umuntu akubwira inkuru wari umugabo utarwana umutima, ukumva umutima bakujombye n'icumu kubera inkuru bakubwiye ko umwana wawe yamanutse mu giti kubise hasi yavunitse umugongo. Batu rusehaba ni ikirundi, ni modoka ya indi mwita ngo ni ambulance. Bati rusehaba ni mujyanye. Ukimubwira gusa ataragira andi majambo avuga, atagira ikindi gikorwa akora cyo gukurikira ngaje kwa muganga kuri umwana we, abanza gufatwa n'ikiniga mbere ku gikina akora. Ubwiye ukabwira umuntu uti imodoka yawe yagiye Mombasa yahirimye n'ibyarimo byose byahiye n'umushoferi yapfuye, ataragira ikintu akora abanza gufatwa n'ikiniga. Umubwiye umukozi uti akazi kawe kararangiye, ikintu kimufata cyambere atagira icyo avuga ati se bigenze bite, abanza gufatwa n'ikiniga. Kubera iki? Umubwiye ukoze ku kintu yari yubakiyeho. Uyu mugabo nawe Yesu yarakoze ku kintu yari yubakiyeho. Mu gutekereza kwe ntabwo yigeze mu ntekerezo cye mu gufatwa n'icyo kiniga, umutima ugashaka kugira, ntabwo yafatanyije na Mwuka Wera ngo amufashe mu ntekerezo. Ubundi umuntu kukubwira inkuru ukumva kujombye umutima, iki si cyo kibazo, kubera ko turabana b'abantu razi umuntu akubwira inkuru wumva ikubabaje. Urimo gushaka ukuntu wakora reaction, icyo wakora ngo ugire icyo ukora kuri cya kintu bakubwiye, ko imodoka yawe yatembye, ko akazi kawe gashize, hari ikintu cyo mutima wawe. Abantu benshi uyu mugabo we yagiye mu ntekerezo, agenda wenyine. Nibyo koko yagomba kujya mu ntekerezo, ariko nigeze ajyana na Mwuka Wera, ko asaba bwana atajyanye na Mwuka Wera mu buzima bwe bwose, muri ubwo bukire bwe bwose, muri ubwo butware bwe bwose. Nimenyereje gusoma ibyanditswe byera. Rino jambo ryaje rimutunguye kubera ko atigeze gusoma atimenyereje,
kandi birashoboka akaba yaramenyere kujya mu itorero ariko akajyayo by'umuhango gusa. Birashoboka yaramenyere gutanga icya 10 n'amaturo ariko akagashira kuri icyo. Birashoboka yaramenyere gufasha imfubyi n'abapfakazi ariko ntizwi ibyanditswe byera. Ntizwi ibyanditswe byera. Ijambo ry'Imana, ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi ntabwo yabihaye agaciro. Uyu munsi dufite abadivantisi wa karindwi bafite ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, bafite Bibiliya yera ariko batayiga nk'uko kugira ngo bayikuremo inyungu. Uyu munsi muri ripigo, muri iki kintu cyabaye kuri saha, abenshi barimo gukora ibyaha byo guhemuka n'abatarizwe ibyanditswe byera bitonze, baciye hejuru, banze kugira ibyo bahomba. Abangaba batize ibyanditswe byera bahemutse, niba usanga yari afite abakozi mu rugo yakoreshaga, nako nabaja babandahemba akadolari kamwe mu kwezi, barimo kubirukana. Ati muvanga ubugari ntibuhagije, badufungiye, barabirukana. Uramwirukana ngo ajya hehe? Wajya kumubeshya ngo uramukunda, urimo kumwirukana. Hari abantu baje basanzwe bazi wawe kugusaba kubera ko bamenyere kubahereza. Yes, nawe ntabwo ufite byinshi ariko ntabwo harakama. Ifura cyayifite, amafaranga uracyafite, ibishyimbo uracyabifite. Ntabwo uragera mu gihe cyo gukubitira abana kuryama. Ariko umukene urimo aho kumubwira, urimo uramwereka ikino kiza, kino kirwara. Uti ntabwo uzi n'ibyabaye, nta nubwo umutuka, ntabwo uzi n'ibyabaye. Nanjye ubure bangana nakinze, sinzi uko ndibigenze. Kandi wagenda ugasonga, kandi wagenda ukajya gukura inkoko muri frigo, kandi wagenda ukajya gutora ibishyimbo. Harimo abantu barimo guhemuka muri ubwo buryo. Uyu munsi kuri saha hari abategetsi bajyaga bahagarara kuri radio televiziyo bakavuga ngo dukunda abaturage, ngo dukunda abaturage, ngo igihugu cyacu kirakize. Ariko kuri uyu munsi abaturage bamwe bafite inzara. Bya bindi minisitiri yajyaga avuga, bya bindi perezida yajyaga avuga, bya bindi chef de zone yajyaga avuga ngo igihugu cyacu turakize. Igifaransa cya mukamanye yajyaga abeshya, yajyaga avuga atabanje kwitonda. Minisitiri yajyaga avuga ahubutse, perezida yajyaga avuga ahubutse ngo turakize. Abaturage barashonje. Ahangaha ni nk'umugabo agaragarira. Uno mugabo rero nawe arareba, bamaze kumubwira icyo kintu, atekereza adafite mwuka wera. Noneho aravuga ati nibyo koko muri iki gihugu hari imfubyi n'abapfakazi, hari abarwayi n'abafungwa, hari abatishoboye, hari abashonje. Ariko se imari zanjye mfite zose nazibonye ku buryo bwemewe n'amategeko, sinigeze nyanganya. Ngewe najyaga ku ishuri niga muri primaire, nataha sinijyame nkarara niga. Bagenzi banje twava ku ishuri bakajya kwikinira agapira, nicyo cyatumaga babonaga amanota 15%, ngewe nkabona 98%. Nicyo cyatumye badakanajya muri primaire, ndetse namwe na muri secondaire, ndetse na bamwe primaire ntibayirangije kubera ubuswa bwabo, kubera iki kudashaka kwiga. Ngewe sinabaga kwikaye. Ese nijye wagize abatindi? Nibyo koko. Ngewe natangiye gucuruza mfite agakaziye kamwe k'ifanta. Ndakomeza ndacuruza nshyiraho umwete. Abo twatangiriye rimwe bakajya bacuruza, babona inyungu bakigura ikote na karuvati, bituma bahomba. Ngewe nagumye kwambara rugabire ariko ubukire buza kuza. Bakunda kurya borusheti, ngewe nawaga amazi nkarya n'ikigori cyokeje, ndi ku isafari mu iduka. Nibyo byatumye nkira. Sasa bakunze ikote na karuvati biza kubaviramo ubutini. Ninjye wabagize abakindise. Imfubyi n'abapfakazi baraha. Nibyo koko barahari. Ubuse ninjye wishe abagabo babo, ninjye wishe base n'abanyina. Niba izo mfubyi n'abapfakazi bahari, aya ni amajambo no mugabo yibazaga. Niba izo mfubyi n'abapfakazi bahari, ubuse ninjye Croix Rouge, ubuse ninjye Ministeri ishinzwe ibiza, ubuse ninjye UNICEF, ubuse ninjye HCR, ubuse ninjye ni kanisara, ninjye kanisara ko ryo rishinzwe gufasha imfubyi n'abapfakazi, ko twabisomye muri Isaya igice cya 58 ngo ikanisa nemera ngo rifashe imfubyi n'abapfakazi. Yewe niba ari kwijuru rimeze narireka. Umugabo ahaguruka imbere ya Yesu arigendera. Kubera iki?
Yesu akoze ku cyo yubakiyeho. Icyatumye yigendera n'iki? N'umutindi. Ngicyo kintu kiranga umutindi. Ariko umupfakazi w'i Sarefati ubwo Eliya yahageraga avuye ku kagezi k'i Kereti, ageze ku mupfakazi w'i Sarefati amusaba utuzi. Umupfakazi atutuzi ndadufise. Igihe yirukanka agiye kuzana uruhu rw'amazi, atari ko si utuzi gusa, nsongera n'agatsima rye. Umupfakazi aturitonda ati ndafite agafu kuko atari ko mu gihugu izuba ryaratse. Mu gihugu cya Sidoni ureba izuba ryaratse, nawe urabizi. Niwanyu Isirayeli cyaratse. Atari ko mfite agafu kanyuma ngiye gusonga n'abana banjye tukajya bamwe tukipfira. Atakaburi kacu karateguye. Eliya ati we nkorera ibyo gusa, amavuta n'ifu ntabwo bizashira mu rwabya rwawe. Umupfakazi yizera Eliya, arabimukorera. Umupfakazi ntigeze yicwa n'inzara, ntabwo yahemutse mu kigeragezo, ntabwo yigeze acumura. Hari ikintu tugomba kwigira ku mupfakazi w'i Sarefati. Reba diferansi iri hagati y'umupfakazi w'i Sarefati n'uyu mugabo mutagira wari ufite ibya mirengite n'ufite master degree. Arizera ko ibyo Eliya yimubwiye ko asabwane. Uyu mupfakazi yabonye Eliya amubona ko ari igisonga cy'Imana. Hari imbaraga zaje ku mupfakazi akibona Eliya. Ariko izi mbaraga zaje ku mupfakazi akibona Eliya ntizigeze zimufata uyu mutagira igihe ahuranaga na Yesu. Kimwe mu bintu bikuranga ko ukundana na Yesu nuko hari imbaraga ze zigufata, ziguhombya, zigatuma ukura inote y'igihumbi mu bihumbi 10 ugatanga icya 10, zigatuma ugurisha ikimasa cyawe mu mufite ukubakiramo umupfakazi, zigatuma urekera haryo gusambana, kuko gusambana birashimisha umubiri, bigatuma ureka kwiba kandi nta n'uragufata, bigatuma wemera ugatanga ubutumwa bwiza bw'amarayika batatu tubona mu byahishwe igice 14, ukabutanga uko buri utitaye ku byo abantu bari bugutuke. Bigatuma usoma ubuhanuzi uko buri, ukavuga inyamaswa iyo ariyo naho ituruka n'icyo yari igamije, aho kugira ngo ujye guca kando. Kwa sabugani Yesu yageze iwawe imbere yawe, uramusobanukirwa, bituma utatinya kuvuga iriya nyamaswa n'ikigamije. Iyo ugiye uhagaze imbere y'abantu uvuga ijambo wewe na mwuka wera utarabawe n'amarangamutima, utiteye ko abantu bari bumvije ko uri umucamanza, utiteye ko bazakwambura ubudiyakoni, utiteye ko bazakwambura ubukuru bw'itorero, utitaye iki? Kwa sababu Kristo niwe utanga ubukuru bw'itorero. Igituma dutinya gutanga ubutumwa bwiza bw'amarayika batatu bugendanye n'iki gihe bushobora kuba insiriri yo kubatura abantu, tugatinya kuvugisha ukuri, nuko Kristo atari waduhaye umurimo duhagazeho. Wahawe umurimo na Eli umutambyi wari umuntu wibereye aho gusa. Ba Eli niwe bagusize amavuta, umeze nk'abahungu ba Eli. Wahawe umurimo na ba Yerobowamu, bari barakoze ibinyana ngo abantu bajye babisenga. Wahawe umurimo n'abantu bafite intege nke batawuhawe na Kristo. Wahawe umurimo n'itorero. Ntabwo ubutumwa uvuga ari ubutumwa mvajuru, n'ubutumwa buva mu itorero, nubwo abadivantiste, nubwo abapentekoste, nubwo abametodiste libre, nubwo abajehova, nubwo abaluteriyene, ntabwo ari ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mvajuru. Yesu Kristo aramureba, azunguza umutwe, ati ndabibonye koko, aho kugira ngo umukire, biragoye kujya mu mukire agere mu bwami bw'ijuru, ahubwo byarutwa nuko ahubwo byakoroha kugira ngo ingamiya ice mu kazuru mu kenge k'uruhitizo. Mukire. Dukomeze turangize kano kantu, tugere ku gice cya 26.
ababyumvise bati ubwo bimeze bityo ninde ushobora gukizwa? Arabasubiza ati ibidashobokera abana ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Petero aramubwira ati dore twe twasize ibyacu turagukurikira. Arababwira ati ndababwira ukuri yuko ari nta muntu wasize inzu ye cyangwa umugore cyangwa bene se cyangwa ababyeyi be cyangwa abana be kubw'ubwami bw'Imana utazongerwa ibirutaho cyane muri iki gihe no mu gihe kizaza agahabwa ubugingo buhoraho. Izina ry'Imana y'icyubahiro. Kimwe mu bintu dusoma tumvise hano bihise bitwereka ko n'uyu Petero n'abandi bari inyuma ye benshi, kubera ko bari benshi, nabo inzira yo kujya mu ijuru ntayo bari barimo, ariko bari inyuma ya Yesu gusa. Ntayo bari basobanukiwe, kandi bari amaranye imyaka n'imyaniko, nabo ntayo bari basobanukiwe. Lakini no mugabo yababereye akabarore, yabafunguye ubwenge. Umuntu w'umunyabwenge iyo abonye ikintu kibaye cyangwa umvise umuntu waje hari ikintu yiga. Umuntu ashobora kubaza ikibazo akabaza nabi, hari ikintu nawe wigiraho kubaza. Iyo umuntu abajije neza nawe wigiraho kubaza. Umunyabwenge yiga impande zose. Iyo bibi bibaye hari ikintu yiga, ibyiza bibaye hari ikintu yiga. Muri iki gihe cy'indwara hari abantu benshi bari bwige, kandi hari benshi bari bugarukire Yesu Kristo. Izina ry'Imana yabwe icyubahiro. Kweko Yesu ntago adukuruza ibyiza gusa, n'ibibi arabidukururisha. Petero ati niba uko bimeze ninde wazajyayo n'abandi bagenzi be? Manake Petero yabaga inyuma ya Yesu, lakini akandi kaguru kari ahandi. Yari umwigishwa wa Yesu, lakini utashobora kubona ubwami bw'ijuru. Yaragifite kamere nk'uyu mugabo wavuze ngo yitondera amategeko yose, ariko yarakandagiye itegeko kwanza rimwe tubona yakandagiye, ni iri tegeko rivuga ngo uragiye ubaha Imana yawe ari ukunda gusa. Iri tegeko yarikandagiye kwa sababu Kristo yaramubwiye ngo genda ugurisha ibyo utunze byose unkurikire. Yagomba kubishyira mu ngiro atiriwe abaririza. Ariko iryo tegeko yarikandagiye. Yubaye ijambo ry'Imana riravuga ngo niwubaha amategeko yose ugakandira bagiramo rimwe gusa. Yakobo 2:10, Yakobo 2:10 ngo uzuha amategeko yose agakandira rimwe gusa ngo yose azaba acumuye. Uyu mugabo rero yubahirizaga isabato, uyu mugabo yakundaga umugore we, uyu mugabo yakundaga imfubyi n'abapfakazi, uyu mugabo ntiyasambanaga ntiyiba, ariko yasuzuguraga Imana. Umunsi dufite abadivantizi umunsi wa karindwi bubaha isabato yonyine. Dufite abantu bagororoka ku isabato gusa. Umunsi dufite abakristo bagororoka mu gihe cy'amahoro gusa. Bano bagabo bagize amahirwe, Kristo arabasobanurira ba Petero abangaba. Nicyo cyiza cyo gutindana na Yesu. Iyo utindanye na Yesu ari byinshi umuka. Petero iyo adatindana nawe cyangwa abandi bamubaga inyuma, kuko si Petero wenyine, ntabyo baramenye. Arabasobanurira ati bidashobokera umwana w'umuntu imbere y'Imana birashoboka. Izina ry'Imana yabwe icyubahiro. Tugiye kurebera hamwe umuntu wari umukire ndani abaturanyi batabibona, ndetse n'umunyabyaha, ariko akaba ari umukire. Kubera ko bya bindi byananiye wa mugabo w'Izatunga tubonye, uyu munyabyaha we yaje kubishobora. Umunyabyaha tumusanga mu Ivanjiri ya Yohana igice cya 8. Ntabwo tuwasoma mwese murahazi. Ni umugore witwa Mariya Magadalena. Abagabo bamufata arimo gusambana. Yamariye yaramaze abagabo bandi abatwara. Utunwa yaradusize, inzara yarazisize, yaritukuje, asiga asa na karoti kugira ngo akurure abagabo babandi. Ingo nyinshi yarazishenye.
uwo mugore ajyaga mu kabari akabyina agaceza ukagira ngo akabuno ntikamufasheho ngo abagabo bamukunde, akajipo yaragasatuye gakunda kurura abagabo, imvugo ye yarayiremaje, ijwi rye ryaragize nk'irya marayika gakunda kurura abagabo, ingo nyinshi yarazishenye. Munsi umwe abagabo bamwe baramubikira baramufata bamujyana aho Yesu yari yicaye n'amabuye menshi, bati databuja mwami Yesu, uyu mugore tumufashe asambana, kandi amategeko ya Musa avuga ko ufashwa asambana agomba guterwa ibuye mpaka apfuye. Kristo abumvise aravuga ati ngo bien sûr, ngo ni sawa kabisa, ngo nibyo. Me kubera amaraso Yesu Kristo n'imbaraga za Yesu Kristo zisa naho zitesha agaciro ya mategeko, ashyiraho kondisiyo kubera amaraso n'imbaraga za Yesu Kristo. Imbaraga zitari ziri muri Musa cyagiye yatemaguraga abantu bakoze ikigirwamana, imbaraga zitari ziri muri Eliya cyagiye yatemaguraga abantu basengaga Bayali. Kubera ko Kristo yaje atandukanye n'abandi bayobozi, atari uko Eliya yakoze ibyaha, atari uko Musa yakoze ibyaha, barya abantu bishe bakoze amakosa, ahubwo ari ukutwereka imbabazi z'Imana uko zingana. Imana yavuze ngo abantu bangiye bakiciwe ngo birarangiye ndatuma umwana wanjye. Arababwira ati nibyo mutera amabuye, ariko icyo nshaka nuko umuntu wa mbere mukubita ibuye rya mbere mu mutwe, pa mu gahanga, pa mu gatuka inyuma, pa mu ijigo, pa nutarakora icyaha ndaguhaye uburenganzira kubita ibuye rya mbere. Uwiteka uhoraho nyir'ingabo ahimbazwe kandi atukuzwe, izina rye rihabwe icyubahiro. Kubera ko bano bagabo bageze imbere ya Yesu gusa bahise bibonaho ibibi. Kimwe mu bintu bizakubwira ko wahuye na Kristo umwana w'Imana ni ukwibonaho ibibi, uca witesha agaciro. Hari abantu bajya imbere ya Yesu bafinata, uko yinjiye mu itorero niko asohoka, uko afunguye interinete ikibwirizwa kigaca amasaha 3 niko kirangira. Ngo yatubwirije kwere ngo ujya mu n'umukozi mwiza, ngo uriyo mukozi mwiza, warangiza umugabo akubwira ati ntekera ibirayi, ngo ariko se imbabura ntiyawe wabyicumbira. Suya ngo biracyari meze nka kera. Iso yakubwira ati ariko mwana wanjye mukuboko utanizo, ngo baba ngo ibyo mfite imyaka 18. Kubera iki? Ntabwo wigeze, Yesu nigeze cyane itara mutima wawe, kandi suko Kristo yanze kuricana, ahubwo nuko yanze. Bano bagabo umwe aca yiruka ko nimugoroba yari asambanye mu bihuru, ariko ntawamubonye. Acavuga ati umugore wanjye ntiyabimenye na chef de quartier ntiyabimenye, ariko uyu mwami yambonye, byanga bikunda yambonye. Undi nawe aca yiruka ko afite kioske, lakini umunzani we yarukunde ugenje, ikiro ntikiba cyuzuye, ikiro kibishyimbo cy'umuceri ntikiba cyuzuye, yakaseho magarama siyo angahe. Aracumuka arigendera, ibuye yarijugunya hasi. Undi nawe yibuka ko ajya arenganya umugore we, aracumuka arigendera. Undi nawe yibuka ko mu butunzi bwa atajya atanga icya 10 n'amaturo, aracumuka arigendera. Undi nawe yibuka ko ufite porume ya pirate y'impimbano, aracumuka arigendera. Undi nawe yibuka ko ahora ahindura itegeko nshinga ngazabona uko hama ku butegetsi, nawe aracumuka arigendera. Undi nawe yibuka ko ari umunyapolitike, kandi muri politike y'igihugu harimo amategeko menshi abadepite basinye ariko anyuranyije n'ubushake bw'Imana, aracumuka arigendera. Aracumuka arigendera. Imana ishimwe kubera ko bano bagabo bahise bitahura. Ndakwinginze muvandimwe wanjye nawe ujye witahura. Uyu munsi hari igihe Kristo adutumaho abakozi be, abavuga butumwa,
tuvuga ngo araducira imanza. Munagamuka kajagarara kubera ko wumvise umuvuga butumwa avuze. Umuntu akagenda kamera nka Land Rover Defender au Nissan Patrol yigeze mu mihanda yo Minembwe cyangwa muri ya mihanda yo muri Tanzania mu makona. Ni hagera kubera umuhanda mubi umushoferi akajombamo akantu maze Land Rover Defender au Nissan Patrol igahagurika kajagarara igeze mu ishyamba rya Serengeti muri Tanzania igeze muri Manyara. Umva igahagurika kajagarara kugira ngo ibashe guhangana imihanda mibi. Agatuza kayo nigakore hasi amapine akaba yagenda hejuru y'ibishyitsi n'amabuye n'imikuku. Kwera ko imodoka irimo kugenda igakuza icyuma cyayo hasi kitari ipine ica yononekara. Iyo modoka ya Nissan Patrol na Land Rover Defender umushoferi dufite ahantu dukanda igahagurika kajagarara ukaba yicaye no munsi ikabona guca mu mihanda mibi mu mikuku mu mabuye no mu bishyitsi. Niyo mpamvu ubona zirwa ziye no mashyamba iwacu za Serengeti za Manyara zahe hose zicamo zigenda gutya zihagaze ugasanga imbeze gutya. Ariko igeze mu muhanda ibujumbura mu muhanda igeze Kigali muri kaburimbo igeze Dar es Salaam muri kaburimbo umushoferi akuramo kakantu kubera ko birabujijwe kugashyiramo iri muri kaburimbo. Nkatwe twize iby'imodoka birabujijwe kugashyiramo karya kantu bashyiramo kugira ngo imodoka ihagarare birabujijwe ugashyiramo hari situation mbaya. Igeze ibujumbura ni Kigali ni Dar es Salaam ukuramo Land Rover ikagaruka hasi kamera nk'izindi igaturiya n'inkoko kabita yica munsi igaturiye ukagira ngo ntigira ibyo bintu. Dufite abakristo bameze nk'iyo Land Rover iri muri kaburimbo. Iyo batarumva iyo umuvuga butumwa arimo kubwiriza ubutumwa arimo kubwiriza avuga ngo urukundo wese mu rukundo ngo kandi muri uyu mwaka ngo muraza kubyara ngo nabeze ngo na hana yarabyaye yarimo kubabwira ngo Gideyoni we ngura umugabo w'nyambaraga mumva ngo haleluya ngashimwe yarimo kubabwira ngo ubukene turabusezereye ngo ubukene ngimvura zizagwa ngibi nibi. Abantu benshi baba bameze nka Land Rover ari kuri kaburimbo baraturiya ni haleluya ni amina. Ariko uhora witeka nyinga bagira ngo atumye muvuga butumwa ufite ubutumwa nk'ubwa Yeremiya mu gihe cya Yosiya. Witeka waro nyinga bagira ngo atumye muvuga butumwa umeze nk'intumwa za Yesu. Afite ubutumwa bw'inkota ya mujyabiri agakora kuri kamere zanjye agakora kuzawe agatangira guhaguruka kamera Land Rover igeze mu misozi ya Minembwe bakizemo kakanwa kubwiye guhagara muza gucira imanza abantu gusa. Yesu yaravuze ngo mwe ucira imanza ngo urinde ucira abantu imanza. Kwa sababu gani? Ni daimoni biguhagurukije. Kwera iki? Icyaha tugeze watura. Umugabo Zakayo yigeze kumva ubutumwa umugabo Yohana arimo kwigisha arabwumva. Zakayo umujura ntabwo yihanye hapo yakijyanye iyo kamera yajyanye umutima bakomeza gusoresha yiba agira gute. Ariko umunsi umwe haraciye iminsi Uwitekora nyinga baramugendera asigaye igiye hacize iminsi aricara hasi araturiye ngo yarebuza amahoro. Nkuko aramugenderera Zakayo yarebye asanga ikintu kimuza amahoro si indwara si deni si iki suko yenda kumufata ahubwo ni kamere n'ubujuru n'abantu yambuye. Yiruka nkajya gushakaho Yesu Kristo ari ahageze asanga Kristo baramukubakubye. Umuhanga wo gushakisha Yesu Kristo arakoresha ibishoboka byose asanga ntare umubone. Kandi Zakayo ari umugabo mugufi cyane ngo ari umugabo mugufi cyane ashobora kuba ari umugabo mugufi cyane yenda yareshyaga n'impyiko y'inkoko cyangwa areshya n'ishyiga ry'inyuma ntabyo tuzi. Batubwira ibavuze ngo ari mugufi nuvuga ko ari mugufi koko. Ati nange ntabonye umwami ubu bujura sinshobora kuburarana. Arazamuka yurira igiti. Kristo bayamubonye ati manuka ntirwo usumbuka utaza kumanuka n'iryo shami uyu munsi ndarari wawe. Zakayo yemeye gutanga ibye byose ibisigaye abihimfu abo yambuye abahaye inshuro 4 ibisigaye bigabanya imfubyi n'abapfakazi. Izina ry'Imana yabwicyubahiro. Ivanjiri teka isohotse isohoka ingendeye isohoka ikugendereye. Uno mugore amaze kugira gutyo Yesu Kristo yaramubwiye amubaje ati byagenze ati bari hehe ati ntabahari ati nibambwiye ati niba
baguteye amabuye batagucira urubanza, ati gendere nanjye nta rubanza nkuciriyeho, ati kandi ntuzongere gukora icyaha ukundi. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Umugore ahava akomeye kandi ahava amaraso Yesu yamaze kwiyuhagiranamo, ahava agize ikintu ajyana. Hari abantu binjira mu itorero bagasohoka uko baje. Ageze yakomeza arasenga mpaka ubwo Kristo yaje kumukura amadayimoni 7 y'ubusambanyi. Bibiliya iravuga ngo ukiranuka nakomeza akiranuke. Uyu mugore bigaragara ko yagomeje gukiranuka, akiranuka. Ntabwo ukiranuka gusa. Buryo iyo ugiye ugapiga amagoti, ugasenga, ukakira Yesu Kristo, burya ubutangiye gukiranuka. Komeza rero ukiranuka. Mwuka Wera iyo ukomeje kwegera Imana agenda kwereka n'ibindi. Ugasanga ukigiye gukizwa ufite imyaka 30, ariko gatanga uri muri hana ibyaha koze ufite imyaka 14. Kubera Mwuka Wera uri muri wowe. Uyu mugore akomeza kwigira gute. Iyo tubonye muri Mariko igice cya 14 tugiye kureba imbuto uyu mugore yeze. Mariko igice cya 14 igice cya 14 umurongo wa 3 turasoma umutwe w'amajambo njya n'utundi tuntu duke cyane. Ngo Yesu asigirwa amavuta mu nzu ya Simoni umubembe. Ubwo Yesu yari i Betaniya, yari i Betaniya mu nzu ya Simoni umubembe, yicaye arya, haza umugore ufite umukondo w'amavuta meza y'igiciro cyinshi cyane ameze nk'amadahano y'agati kitwa narada, nuko amena umukondo w'amavuta ayamusuka ku mutwe. Bamwe ngo babibonye amaze kumusiga ayo mavuta baravuga ati aya mavuta abagurishijwe agahabwa abakene, agahabwa abatindi. Aba bagabo babivugaga harimo Simoni yatembereye, harimo intumwa ze, harimo abigishwa be barigendanaga buri munsi, bavuga ngo ntituzakuva inyuma. Ariko batazi itandukaniro riri hagati agaciro kari muri Yesu arusha imfubyi n'abapfakazi. Bari bataramenya ko Yesu ari we nzira y'ukuri n'ubugingo. Bashaka kwerekana ko izo mfubyi n'abapfakazi ari zo nzira y'ukuri n'ubugingo. Iby'agaciro babihaga imfubyi n'abapfakazi bakabyima umwami. Baba inyuma Yesu ariko n'imibiri haba gusa akaguruka arahandi. Kosa bugani Yesu ntagara abakiza, ntagara bafite amadayimoni runaka atuma batamwemera. Ariko uyu mwana w'umukobwa yari afite abadayimoni 7 b'ubusambanyi. Ariko Kristo yaramukijije, acamuha imbaraga zo kumwitaho, atanga amavuta y'agaciro. Bavuze ngo n'amavuta y'agaciro ngidenariyo 300, sinzi mu manyarwanda nangaye, sinzi mu marundi nangaye, sinzi mu makongomani, sinzi mu mayero nangaye, ariko ngo n'ay'agaciro. No kuvuga iki? Iwacu muri Afrika dufite amavuta yisigwa n'abatindi n'abakene, ariko hari amavuta yisigwa na mukaministiri, niyo y'igiciro. Uyu mugore kandi yari umukire, yakoresheje ibishoboka byose agura amavuta y'igiciro atari umukire. Sinzi niba yaragurishije udukisi, niba yakoze ibishoboka byose kubera umwami we, atanga amavuta y'igiciro amena ku mutwe. Mu gihe abandi batigeze bagira, yahinjiye afite ivumbi, ariko ntibigeze bagira icyo marira. Bavuga mwami turagukunda. Iyo ukunda umuntu ugira n'icyo umukorera. Iyo ukunda umugore wawe ntabwo umwambika ikanga ryonyine gusa kandi ufite iduka, umugura n'igitenge cya superi wa gisigwana. Iyo ukunda itorero ryawe ugira n'icyo urikorera kugira ngo rijye imbere. Hari icyo ukora. Iyo ukunda abaturage uyoboye wirinda ikintu cyose cyabahungabanya, mu buryo guhungabana ndani cyangwa inyuma. Uyu munsi dufite abayobozi bajya kuri radio televiziyo nationale bakavuga ijambo, abaturage bagahungabana kandi igihugu nta ntambara irimo, kubera amajambo y'umuyobozi gusa. Kubera iki? Aragiye inama atitayeho. Uyu mugore ajyana ibintu by'agaciro. Abandi bati bamutesha agaciro ngo imfubyi n'abapfakazi. Kristo ati muzabahorana. Na ni kweli tuzabahorana. Abantu bagombaga gufata ibyabo bakabigurisha, bagafata ibya mfubyi n'umupfakazi bakabafasha. Ariko iby'Imana bakabiha Imana. Ntabwo bari bazibanga ryari hagati ya Yesu n'uyu Mariya Magdalena.
buryo tugenda ntabwo bazibangariye hagati yacu. Bo bamubonaga ngiyaza kumenya uwo ari we. Bo gusa bamubonaga bari akimubora ko ari indaya. Kubera ko mu kwezi kwashize mu myaka yize bazi ko atwaraga abagabo babandi. Iyo umaze kwakira Yesu warahoze ufite kamere runaka, never umugore wawe n'umugabo wawe n'abaturanyi bawe bazemera ko wamwakiriye. Mu marangamutima bazavuga ngo ariko yaretse kwiba. Marangamutima akiri umutima bazakomeza kugira wasiwasi. Iduka nisahurwa mu ikaritsiye bashobora kugukeka. Iyo batakuvuze baragukeka. Imana yonyine gusa nimenya agakiza kawe. Ni nayo mpamvu iyo wakira Yesu Kristo ukabuzi neza ko wamwakiriye kandi uri nyuma ye nta wasiwasi ugira. Abantu bazavuga byinshi, bareke bavuge, bazagira aho bahore. Abantu bameze nka kasuku baravuga tu, bameze nka radio cassette irimo amabuye, baravuga tu, ntabwo bashobora kureka kuvuga. We songa mbere kurikira Yesu. Uyu mugore ukuntu yitaye kuri Yesu turongera tumubone Maria Magdalena, turongera tumubone muri Matayo igice cya 28. Ari naho tugiye kurangiriza. Matayo igice cya 28. Ntabwo dusoma byinshi cyane. Igice cya 28 ku murongo wa mbere niho turasoma akamugajamo gake kubera ko tuhazi afu dusobanurireho kadogo. Izina ry'Imana gwikibaye. Ngo kuzuka kwa Yesu Kristo, kuzuka manake yamaze gupfa. Nuko umunsi w'isabato ushize kuwa mbere w'iminsi 7 umuseke wenda gutambika, Maria Magdalena na Maria wundi bajya kureba cya gituro. Habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare akicaraho. Ntabwo dushobora gusoma inkuru cyane kubera ko twese turayizi. Icyo nashaka kureba ukuntu uyu Maria Magdalena yagize ubutwari kurusha Petero, kugeza intumwa ze, kurusha abandi bagabo, kubera ko inyuma Yesu habaga abantu benshi bibigatanya. Kwanza uyu Petero wahoranaga inkota, bigaragara kwamba yiteguye kurwanira umwami, bigaragara kwamba umugabo w'anyamakarikari yagiye kuroba isamaki. Uyu Petero yabanje kumwihakana nkuko Yesu yari yabihanuye. Petero bati kwanza we twumvise ngo mwari kumwe ntacyo mupfana, ati twumvise ngo mwari kumwe igariraye, aturi tono zabaze, ati no kugenda mugenda kimwe, ati reka muri tono zabaze, zabaze nawe nzomu ni mujyana byo mujyana. Petero ngo Yesu bamujyana, Petero yamuhaga distance n'abandi bagabo, lakini Maria nuwo Maria wundi babaga bari ruhande rwe. Inzira ni bamukubitaga Maria Magdalena ari kuwa pale. Maria Magdalena umubaje inkoni bamukubise Yesu yazibara. Arira. Abandi bigishwa ba Yesu na ba Petero nta numwe wabishimiye urupfu rwa Yesu. Akini bakunze Yesu mu gihe cy'amakuba gusa. Mu gihe cy'amahoro gusa. Mu gihe cy'amakuba baramwihakana. Bagira ubwoba. Kwa sabwani hari igihe dushobora kuvuga, hari igihe tujya gutekereza Bibiliya tubwira ngo bari batarahabwa mwuka wera. Yes, nibyo koko, that is the true. Kweko tubona mwuka wera baramuhawe igihe Yesu Kristo yaramaze kuzuka abasanze muri yanzu bari barimo. Yes, uko n'ukuri kwera. None se Maria Magdalena we izo mbaraga yajyanyeyo yazikuye hehe? Maria Magdalena yarazi neza ko abarinze umurambo wa Yesu ari iki? Ari abasirikare baba Roma, kandi abaroma nibo bategekaga. Ni nabo bari bamwishe, bafatanye agambaniwe n'abayuda, nibo bari bamwishe. Yarazi neza ko bado bagifite umujinya. Abandi bose bemera Yesu Kristo bari bagiye kwisha mu muheno, bameze nk'inkware, nk'inuma icitse agaca. Bagiye Petero agiye kwirobera. Maria Magdalena ngo hari kuwa nyuma ariho twita kuwa gatanu, isabato ni nkaho yabaye kimubangamiye ngo kugira ngo ajyane amavuta yo gusiga umubiri wa Yesu utanonekara. Yamukunze akiri muzima, ashaka no gukunda umurambo we mutaribwa n'inyo. Andi mavuta y'agaciro nawe arashatse ibihumura. Arasenga isabato irangiye mu rukerera,
hatarabona neza, aragenda atitaye kuri ibyo bisikare by'ibiroma bishobora kumubaga, kumufata ku ngufu, atitaye kuri bishobora kumufata bikamufunga cyangwa bikamwica, kubera ko abaroma nawe batinyaga. Ariko za mbaraga yaherewe handi igihe bamujyanaga imbere Yesu nizo yakomeje azijyana handi yasigiraga Yesu amavuta kwa Simoni w'umuhazi. Izo mbaraga nizo yakomezanyije arazigendana mpaka aho bakubitira Yesu ntiyajya kure. Izo mbaraga nizo yakomezanyije arazigendana mpaka ajya gusiga amavuta umurambo. Tugomba gukiranuka mpaka dakika ya mwisho. Izina ry'Imana bicyubahiro. Kuba ku ndengo si kumenya iby'ibwami. Hari abantu tujya dukabya ngo nkunda Yesu kumva mukundira mu cyacumi, ukundira mu cyacumi n'amaturo, ukundira muri mwiza. Nisikirize, hari abantu bafite ingeso yo gutanga icyacumi n'amaturo no gufasha imfubyi n'abapfakazi. Ndagira nkibutse ikintu kimwe, dutanga ibisagutse ku byo dufite. Si bibi, ariko dutanga ibisagutse ku byo dufite. Ntabwo tumeze nk'aho mugore watuye ibyo yari afite byose. Ntabwo tumeze nk'aho mugore w'Isarefati, dutanga ibisagutse ku byo dufite. Ese amafaranga 10,000 kuramo 2,000 binaniranye hehe? Ese ko ufite amaduka ukubaka akabati k'amazu 25 k'umupfakazi, ibyo bigoye hehe? Nta kintu, nta mwenge bizana mu mutwe wawe. Niki ushobora kwigira kuri Maria Magdalena? Usabe Mwuka Wera utaza kumera nka Petero avuga ngo ukwihakana muri gihe kizingwara. Usabe Mwuka Wera utaza kumera nk'umugwiza tunga. Naje kubabwira ko buri muntu wese n'umugwiza tunga, ahubwo biterwa no kunyurwa. Nyurwa n'ibyo ufite mu Kristo muvandimwe muri iminsi y'ibihuhusi by'izingwara. Ngiye kurangiza ku gitekerezo cyiza ariko kibabaje. Nkuko Yesu Kristo ajya akunda kudi ibitekerezo. Twese turazi, abantu benshi twabaye mu cyaro cyangwa dutuye mu cyaro, turazi mu rugo iwacu mu cyaro kuntu haba inkokokazi, imishwi na rusake. Muri rya kundi ry'inkokokazi habamo rusake. None rusake zirimo mu mahoro usanga ariyo mugabo. Iraraha ubukoko bwaza igahamagara abashwi n'abagore bayo bakaza bakarya ubukoko, kubera ko hari amahoro. Iyi sake irazimya, izikundira kubera ko izimya. Zijya nkokokazi zikundira kubera ko izimya. Kandi isake tuyiziha imbaraga. Nta nkokokazi n'imwe ishobora guhangana na rusake ngo birwane. Rusake iyo yagize indi sake ituruka ku kandi kundi mudugudu ije muri rya kundi, rusake irahagarika rwanira abagore bayo, ikarwana mpaka yanesha ariko ikarwana. Cyase kwame nkokokazi zivuga ati nubwo rusake atsinzwe ariko yaturwaniriye. Manaki ifite ubushobozi bwo guhangana n'isake mugenzi wayo, ariko ntabwo ishoboye guhangana na coronavirus. N'uyu munsi natwe dufite ubushobozi bwo guhangana na malaria, ariko ntabwo dufite ubushobozi bwo guhangana n'ikigeragezo. Dufite ubushobozi bwo kwihanganira uwo dututse, ariko ntabwo dufite ubushobozi bwo kwihanganira uwo twiciye abana. Dufite ubushobozi bwo kwihangana mu gihe ibintu bimeze neza, ariko ntabwo dufite ubushobozi bwo kwihangana mu gihe ibintu bimeze bibi, bimeze nabi. Niyo za rusake. Agace abaturutse harya, agace gaturutse harya, inkokokazi kikabona itanga konsigne, ikimenyetso. Abashwi bakiruka nkajya kwihisha. Rusake niyo ya mbere icyumva konsigne ikibona agace, niyo ya mbere iruka mpaka ivumbi gatumuka n'imvura yabayaguye. Ikajya mu bitoki, ikajya munsi y'ikigega, ikajya guhenayo, igaceceka kimwe n'abashwi. Inkokokazi ntahijya, isigara aho ngaho. Inkokokazi ntabwo tuyiziho experience mu byo kurwana n'agace. Yenda ushobora kurwana n'intuza n'inkokokazi mugenzi wawe, ariko ntabwo tuzi experience yo kurwana n'umukara cyangwa n'agaca. Apana. Ariko kubera urukundo ikunda abana bayo, nubwo ari inkokokazi kandi rusake itaye yigendeye, rusake iragiye, iremera ikazamura inzara, ikaguruka no kutazi kugagara ku kiranga, ikajagarara, ikavuza induru, ikagira mute, ikarwana n'agace, ikagira gute, igashaka imbaraga zayo zose, nkuko Maria Magdalena yakoresheje imbaraga ze zose paka ku murambo wa Yesu nubwo atawuhasanze bwose. Nkuko mpfakazi w'Isarefati yakoresheje imbaraga ze zose akagabura umukozi w'Imana. Inkokokazi ikarwana mpaka agace kagatumutwe kakagenda.
icyanira kigata umutwe, sakaba igata umutwe ikagenda. Situation imaze kuba nziza, inkoko imaze kubona ko hari intuza, hari umutekano, ifite indi consigne itanga, abashwi bakagaruka. Iyo bagarutse na rusake iraza. Wumva ari ikibazo cya rusake. Rusake igarutse icyagera itangira bya bindi byayo ngo ikabangarika byayo baba byayo ikimya, gatangira kuyimya. Sinzi cyagiye ibiri hejuru y'inkokokazi haramutse hateye kandi gaca, sinzi irya sake yamanuka hejuru y'inkokokazi itarimya ikiruka. Ikundi inkokokazi mu mahoro, ikundira inkokokazi kubera ko yimya. Muri iyi minsi dufite abakuru b'amatorero barimo kwandika ubutumwa ku nzira y'ikoranabuhanga babwira abakristo babo ngo bazanire icya 10 n'amaturo, ngo babyohereze tukuno bigisha ikoranabuhanga ngo babyohereze icya 10 n'amaturo. Muri iki gihe bo ntabwo babajwe n'ibi bintu birimo kuba hirya no hino. Icya 10 n'amaturo ni sawa kucyaka, ntabwo ari bibi, ntabwo nkirwanya. Lakini icyo cya 10 n'amaturo cyavaga mu mirima yacu, cyavaga muri business zacu, cyavaga twanza abantu bandikirwa ubutumwa n'abatuye mu miji. Mu cyaro nta butumwa bubayo. Abo bantu mu miji batunzwe no kujya gupakurura amakamyo, abantu mu miji batunzwe no ko bari bara taximeni, bara abanyonzi, bari taxi vero, batunzwe no ko bari ababoyi, batunzwe no ko bari muri office, bara abashoferi batwara ministry. None buri muntu wese nyumbani kwake munsi ya meza agafuka bashiranye, barakura icyo cya 10. Uracyaka ngo ujye kugira gute? Ugure mazutu usiye kuvuga ubutumwa, uracyaka se ngo ujye kugira gute? Kucyaka si bibisi nkurwanya. Ahubwo niba uri umugabo, menye tumenye duti mwitorero ryacu harimo abantu bangana iki b'imfubyi n'abapfakazi. Mu cya 10 dufite tujye kubahereza. Akini ndahamya ko hari abakuru b'itorero benshi batajya babeke amafaranga kubera iki? Gushaka kwisumbukuza kugura ibyuma by'imiziki no gutaka insengero. Abandi bagakurikizaho guhakana amategeko y'Imana. Umunsi dufite abakuru b'amatorero n'abakristo bameze nka rusake, mu mahoro baragororoka. Mu gihe cy'akarengane kari imbere, ubwo icyumweru kigiye kuza kigashyirwaho itegeko, abantu benshi bazamera nka rusake. Ndetse muri icyo gihe iyo minsi itaraza, hariho abavuga butumwa abakuru b'amatorero benshi barimo kubuza abavuga butumwa batoya ngo ntibagire icyo bivuga ngo bidatuma leta iza kugira. Barimo kubabuza gusobanura inyamaswe yariyo n'ikigamije n'icyayizanye. Ubwo butumwa ngo nibyo ngo ariko mwe muburetse. Byanditse hehe? N'umunsi n'isaha nibiye byandikiye. Kosa bugani n'abakuru b'amatorero bameze nka rusake. Barangwa n'ikote na karuvati na Toyota Land Cruiser V8 gusa. Niba abandi babwiye Yesu Kristo ngo uyu mugore no mupfapfa, ngo kucyandikije n'amavuta ka imfugi, ngo bayagurisha bakayimfugi n'apfakazi kurusha kuyasiga Yesu Kristo. Hari abantu babaga inyuma Yesu Kristo lakini bahari mu buryo bw'umubiri gusa, mu buryo bw'umwuka badahari. Dufite umunsi wavuga butumwa abantu bize theology lakini nta kibamariye, nta nicyo bamariye Imana. Bameze nka Eli, bameze nka Aroni akorera abayuda, akorera abakristo ikigirwamana. Azi neza ukuntu Imana izira ikigirwamana, azi neza aho Imana bakuye. Mukristo muvane mwenda kwinginze uhagarara ikigabo muri iyi minsi, wigane uyu mugore tumaze kubona Maria Magdalena, wigane uwo mugore w'Isarefati. Ijambo ry'Imana rikubere nyambere. Coronavirus niyo yaguhitana, isange tayari wari wibereye ahangaha, ariko usanga Yesu Kristo yagutegura iwawe. Burya tutembera mu quartier dufite abantu tayari bamaze kugera mu ijuru, we ntabwo bazi. Eliya Imana yigeze kumubaza ati urakora iki aho ngaho mu buvumo? Kurangiza gukora akazi wagiye mu buvumo ugiye gukora iki? Ko nigeze nkutuma. Ko wagiye Sarefati nkutumye, ukajya ku mukagizi ka Kereti nkutumye, ukajya kwa Haba nkutumye, aho ngaho mu buvumo urakora mwiki? Eliya ngo nahunze Yezebeli, ngo kubera ko Yezebeli ngo yamaze abatambyi bose abamuzi buhoraho, ngo ninjye usigaye gusa, ngo nanjye aragenza ubugingo bwanjye. Imana iti wewe reka kuvuga gutyo.
ati mfite abantu barenga 7,000 batarapfukamira Bayali bicecekeye. Eliya nabo yarazi. Uyu munsi ushobora kubona runaka muturanye musengana mugira gute, kumbe tayari ijuru yarishyikiye kwa Sabugani ameze nka Maria Magdalena. Imagara simvuga ko Maria Magdalena yagiye mu ijuru, akini ibimenyetso akurikiye Yesu ntacyo azigamye. Ariko dufite abantu bari nyuma Yesu Kristo bameze nk'umugwiza atunga wihakanye kugurisha ibye. Bameze nk'abantu bavuga ngo Yesu ngo uyu mugore kucyagurishije apfuje amavuta ubusa. Izina ry'Imana gucyubahiro. Twifurije gukomeza kugira ibihe byiza no gusoma ijambo ry'Imana, gusoma ubuhanuzi, ibyanditswe byera, ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi no kwirinda abahanuzi b'ibinyoma. Imana iguhezagire. Uhoraho Uwiteka nyingabo, turagushima kandi turaguhimbaza. Urakoze kubana natwe mwami muri ibihe cyane cyane turimo guca muri ibihugu sidatabuja. Twe gusabye imbaraga mukomeze utwireke databuja kugira tubashe guhamenya inyuma yawe. Baba turimo turasengera aba bantu bemeje gukurikira cyane cyane imfubyi, abapfakazi, abarwayi, abafungwa n'impunzi, kubera ko nubundi nibo basanzwe bazi inyuma yawe, kubera ko nubundi bo nibo umwanzi asanzwe yaribasiye abakandamiza mu buryo bwari bwose. Baba uduhe kwicisha bugufi, inkuru mbi zirimo gusanga zidukura ku kazi, inkuru mbi zirimo gusanga zidufungira mu mazu, atari uko abategetsi bacu batwanga, ahubwo ariko situation imeze. Baba uduhe kubyitwaramo neza kugeza ku idakika ya mwisho. Ibyo tubisabwe tubyize mu izina ryawe ryera. Amen.